twongeye kubasuhuza tubabwira ngo ubuntu bw'Imana bukomeze bubane namwe. Twabagejeje amateka y'ibintu bitandukanye. Uyu munsi twabitiyemo amateka y'umukozi w'Imana witwa Domitriya Maria mu Kinyamarura, bwaranzwe n'ibitangaza byinshi. Tujye kubagezaho icyo cya mbere cy'ubuzima bwe, uko yamenye Imana, Imana yica kandi igakiza. Byinshi muragenda mubimenya, ibyo mutari muzi kuri uyu mubyeyi. Benshi bafata ko ari urugero rwiza ku bantu babaye murenge. Ni Aimable Uwingabiye wabakusanyirije ibi byose igice cya mbere. Maria mu Kinyamarura yaba yaravutse ahagana mu mwaka w'1925 ahitwa Imurenge, yashakanye n'uwitwa Bwana Musamatare. Tubibutse kandi ko uyu Mariamu yavutse Imurenge hataragera ubutumwa bwiza, nta n'agasigisigi kabwo, nk'uko twagiye tubitangarizwa n'abantu benshi bakuze. Mbere y'uko ubutumwa bwiza bugera Imurenge, abantu basengaga ibigirwamana, abandi bakabandwa, bakaraguza, ndetse n'ibindi byinshi bisa nabyo. Ibi byose bisobanura ko ubutumwa bwiza bwari butaragera Imurenge. Aba bombi, yaba ari Mariamu ndetse na Musa, bamaze gushakana babyara umwana w'umukobwa, ariwe waje kuba imfura yabo, kuko niwe mwana wa mbere bari barabyaye. Igihe cyarageze uyu mwana w'umukobwa arwara indwara ndetse yenda no kumwica. Twabibutsa ko kubera ko abakera nta muganga bagiraga ndetse nta n'ibitaro byahabaga, icyo bakoraga gusa nuko bajyanaga umwana mu bapfumu. Nibyo byaje gutuma Mariamu ndetse n'umugabo we bigira inama yo kujyana umwana we mu bapfumu. Twabibutsa ko umupfumu batwaye uyu mwana yitwaga Nyirandungutse. Bamaze kugerayo batangajwe n'ukuntu uyu mwana, uyu mupfumu nawe byamunaniye kumuvura, ndetse uyu mwana agezaho acikana imbere y'umupfumu arindaho apfa. Uyu mupfumu nawe yagize ati, uba hasigaye naho Imana, naho hanjye ho harangiye. Byari bimaze no kumenyerwa ko umupfumu avuga ko Imana ikora ibyananiranye ndetse n'ibyananiye abapfumu, bakavuga ko ari Imana ikora ibyananiranye ahantu hose. Twababwira ko urupfu rw'uyu mwana ari urwabaye intandaro yatumye Mariamu akora ibishoboka byose ndetse n'ibitangaje. Ati, se byagenze gute? Umwana yamaze gucikana, Mariamu yakomeje kwibaza uburyo yabonamo ndetse yamenyamo n'Imana yumvanye umupfumu Nyirandungutse. Muri make yibazaga Imana yica kandi ikanakiza. Ibi byamuteye gukora ubushakashatsi ku giti cye ndetse no gutangira gushakashaka Imana, kubera ko icyo gihe ubutumwa bwiza bwari butaragira Imurenge. Kandi na Mariamu yaba yaranabajije n'abantu benshi bagiye batandukanye niba koko ashobora kumenya Imana yica ndetse ikanakiza. Abo bose yarababajije ntawabashije kumuha ubusobanuro bwimbitse cyangwa aho yakura Imana, kuko nabo ubwabo ntabwo bari bayizi ndetse nta n'ubwo bari bazi gusenga. Ibyo byamuteye gusenga wenyine ku giti cye, ndetse nta n'umuntu wigeze umwigisha gusenga Imana ku giti cye. Nibwo yafashe umwanzuro atangira gusenga Imana hirya no hino. Yatangiye gushaka Imana buri munsi, yaba ari mu murima ndetse n'ahandi hantu mu bikorwa bitandukanye. Mariamu yasengaga agira ati, Mana ntazi niba uriho, unyiyereke kandi nkumenye, umpa abana barama, niba atari ibyo ntuzabampe. Byumvikane neza yuko Mariamu yari yarabajwe cyane n'umwana we wapfuye apfira imbere y'abapfumu bari bazi ko aribo bazabasha kumukiza. Umunsi umwe uyu mubyeyi yagiye gusenga mu ishyamba munsi y'igiti kirekire. Iki giti cyasumbaga ibindi biti byose byo mu ishyamba. Akeka ko Imana ari kwiba, akomeza gusenga, agiye kubona abona umucyo mwinshi mu mashami y'icyo giti uza umusanga ndetse unamuhuma amaso. Muri icyo giti havamo umuntu wambaye imyenda yera ndetse anarabagirana. Uwo muntu aramubwira ati, gusenga kwawe Imana irakumvise, kuva ubu hawe kuyimenya, uhawe abana basabye ndetse unahawe n'ubutunzi. Uwo muntu yamaze kumubwira gutyo ahita agenda. Mariamu ntabwo yongeye kumubona ukundi. Aho kanya ikintu gitangaje cyaje kumugaragaraho. Yamaze guhaguruka kuko yarapfukamye, yabonye ikirabo cy'amata atemba ku myenda ye yarakenyeye, bisa nkaho ari umuntu wari uyamumenyeho muri uwo mwanya. Ndetse n'ibyanatinze, Mariamu yigira inama yo guhindura umwenda abona gutaha. Ageze mu rugo abwira umugabo we ibyamubayeho byose ndetse binatangaje. Umugabo we nawe aratangara. Mu mwaka w'1950 byumvikane ko Mariamu yari afite imyaka 25, uyu muryango wungutse undi mwana w'umuhungu bamwita Musabwa. Mariamu ati, niwe nasabye Imana kugeza kuri ubu ngubu, ni umukozi w'Imana, ni pasiteri mu gihugu cya Kongo. Mu mwaka w'1952 nibwo idini rya Gikristo ryageze aho Musa ndetse na Mariamu bari batuye. Iryo dini iniyo Pentecostale de Missionnaire de Grande Bretagne et Irlande, byumvikane ko byari mu Gifaransa. Mariamu n'umuryango we biyemeje kujya muri iryo dini. Mariamu ku giti cye yarabinezerewe cyane kuko yumvaga bigisha ya Mana yumvanye wa mupfumu. 1961 nibwo Mariamu yabatijwe. Igitangaza cy'icyambere Imana yakoreye Mariamu nuko yamenye gusoma,
atigishijwe n'umuntu wari we wese. Birazwi ko umuntu wese yamenya gusoma ndetse no kwandika abanza kujya mu ishuri akabyiga imyaka myinshi. Ibyo byose ntabyo Mariamu yigeze yiga, kuko yigishijwe n'Imana gusoma ndetse no kwandika, nta muntu n'umwe ubimwigishije. Mu mwaka w'1959 nibwo Mariamu yahawe impano zitandukanye ndetse n'Imana ariyo zimwihereye, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana igenda igabira umuntu wese impano uko Imana ibishaka. Hari harimo impano zo kwerekana ndetse no guhanura. Uyu Mariamu yaba yarahawe ubwenge butangaje umuntu wese yatangariraga. Gusa igihe cyaje kugera aramugara cyane mu buryo atabashaka kuva aho ari. Yakomeje gukora ibintu yakoraga akiri muzima, harimo kurya, kunywa, kwiyuhagira, kwambara imyenda ndetse no guhindura imyenda nk'uko yakoraga ibyo byose kuko yari asanzwe abikora akiri muzima ataramugara. Ibi byose byarushyaga umugabo we. Aho yashaka kujya hose umugabo we yaramuteruraga. Birumvikana ko byari bivunanye guterura umuntu mukuru buri kanya. Iki ni igice cya mbere cy'ubuzima bwaranze Mariamu. Abantu benshi bemeza ko yari umukozi w'Imana mu gihe cye, yarerekwaga agahanura ndetse ahabwa n'ubwenge butangaje nk'uko Imana yagiye ibimubwira ko gusenga ko kwarumviswe. Twabonye intumwa zikorera Imana mu gihe cyazo, na Mariamu yaje kumenya Imana itari yaramenywe n'undi muntu wari we wese. Imana iza kumugirira neza abasha kuyihishurirwa ndetse no kuyimenya. Yakorera Imana mu gihe cye, natwe biradusaba ko twakorera Imana mu gihe cyacu. Izi mpano yahawe nawe wazihabwa bitewe n'uko wakiranukiye Imana n'uko watunganiye Imana. Iki ni igice cya mbere tubagejejeho. Turabarakira kuzakurikira igice cya kabiri cy'ubuzima bwa Mariamu wakoreye Imana mu gihe cye. Reka mabwire ngo ubuntu bw'Imana n'amahoro ya Nyagasani bikomeze bibane namwe. Shalom.